Wese kavuga ahantu hose ndi gukatakata, nikatira nikatiramo, ndagusangayo. Umva rero, tubwizanye ukuri aho bigeze. Njye napanze kwibira igitoki, wowe uramvangira nkande uri nyiracyo. Ubusuzi aho nabihereye. No, ntibeshye, none nkubure. None turareba. Umva nkubwire. Ndetse se ni iyanyu? Umva nkubwire mwana. Ntabwo waturiye ngushyira. Murajya, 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 ntabwo waturiye, ntabwo waturiye, murajya. Mwana wa mwana wale, ntabwo waturiye, mwana wale, wale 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 wale. Robią go, bo go mu każdy subskryber robią go. Yeah. Robią go, bueno, bayo go mu każdy subskryber robią go. Yeah, oh. Robią go, bueno, robią go mu każdy subskryber robią go, bią go, bią go, mu każdy subskryber robią go. Robią go, bueno, robią go mu każdy subscriber robią go. Robią go, bueno, robią go mu każdy subscriber robią go. Yo go, bueno, robią go mu każdy subscriber robią go. Yo go, bueno, robią go mu każdy subscriber robią go. Yo go, bueno, yo go mu każdy subscriber. Yo go, bueno. Mumeze gute? Tumeze neza. Mugihe Njye yarari hirya ku isambu arakanongeye kureba. Umusaza namye hano hepfo gace kuzana ibigori byo kuba. Barahe? Hatari. Ubuze ibigori byareze. Ah, byareze. Mu rugo byarumye. Iyo biteze rero nabi, iyo biteze rero nabi byari bibisi. Ko babakekera. Bebe, Mwebwe gireka amagambo y'abantu ushagire. Barabakekera mwa bantu. Ayo nayaba. Aha, reka nigendere. Ukuri manika nkubaza, ubundi wa murajya? Wese murajya he? Reka nakomeze kugenda mu muhanda nigenda ugenda intego, ubundi murajya he? Umugore mwana jya njya nkwiyame mana. Duhere ruguru iri kumurikira, iri kumurikira. Ahantu uri kujya ntabwo urahajya. Wese mbona ugenda intego, ugenda intego, ugenda intego. Ah. Wakase mu isambu yanyu ugataha. Kandi mwana. Ugenda intego, intego, intego. Ese papa yitiwe. Ni amahoro, ni amahoro. Tugiye hera. Ya hepfo kureba agatoki kanjye niba batarakantwaye abajura. Twajyana se ko nta kintu ndi gukora? Niba ufite akanya waza tukagenda. Sha nta kibazo tu. Yo te weru, oh, yeah. Yo go weru, yo go mukande subscriber ni rubyo go. Yo. Aho mwana wamvuye inyuma ubundi ma. Ese wakomeje ukagenda ko njye nanjye ndahageze, ndahageze. Ese nibwo tugera hano njye narinjye narinje. Wari ugiye he? Narinje hano. Ahubwo komeza dore, ahubwo njye nahageze mwana. Mbese Mwana mvuye inyuma mwana, mwana nabona umukino nawe mwana. Ahubwo uragukomeza, njye nahageze. Wamvuye inyuma mwana. Aha niho nabwaga mu murima mu rugo. Aha, komeza ahubwo. Maze rero kankureke, maze duhimane, duhimane. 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 Aha wege. Duhimane. Nanjye simaka. Duhimane none. Ya. Ndetse njye ako mwana urankurikira ko n'amafaranga mfite ngo ndaguha cyangwa ngo uranyiba. Urankurikira ushaka iki? Ese hari amafaranga yo kuguhemba mfite yo kunyesikotinga. Mwese uri kunkurikira. Aha. Noneho turebe. Maze rero maze duhimane, duhimane. Duhimane, duhimane. Ariko mwana wamvuye inyuma mwana. Njye se ko nakomeje kwibera wagiye koko hose mwana. Umva ngo ako mwana wamvuye inyuma mwana. Wese wagiye. Kamubwire. Katwese ahasigaye ka twese tugende. Yawe tujyane. Twese tugere mwana mwana, tongera kunkurikira mwana. Azaza yigira ahantu muze, reka muza kwirirwa mu Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe. Yeah. Dore na dore ni baranera. Oya, usibye abajura ba Isambu yose ni iyawe. Eh, abajura nuko banzoza umwaka ushize ukuntu nasarura. Ufite isambu pe. Aho hose, aho hose, aho hose. Aho hose ni ahanjye. Ako kankuba bakundoze Wese kavuga. Ahantu hose ndi gukatakata nikatira nikatiramo ndagusangayo. Umva rero tubwizanye ukuri aho bigeze. Njye napanze kwibira igitoki, wowe uramvangira nkande uri nyiracyo. Ubusuza aho nabihereye. None ntibashye none nkubone. None tubari. Umva nkubwire. Ndetse se ni iyanyu. Umva nkubwire mwana. Ntabwo waturiye waturiye. Murajya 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 Ntabwo waturiye, ntabwo waturiye. Murajya mwana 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 Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power. Koko mwana wavuye inyuma mwana. Wese wambaye ku gitoki cya cyo mu. Asujya na panze usujya na hera inyifa nko kukiba mwana. Byashize imyaka 5 cyangwa 6. Nani kire mwana. Ako wajya wavuye. Ako wavuye. Ako wavuye mwana. Wavuye mwana. Wavuye. Imbangamira. Ako mwana. Ako mwana wavuye mwana. Nabihereye. Ashize umwaka wose ndi kwa. Umwaka wose. Njye ntabwo wakihiga. Ariko mwana kamubaza kamubaza. Kuba nakwemera ngo tujyane biguha uburenganzira bwo kucyurira mbere yanjye. Ntacyo wanyurira. Ntabwo wabijya wenyine. Ntabwo wanyurira nanjye. Njye nicyo byarakiboneye. Njye wibangamiye. Ndagumukana. Ndagumukana. Kandi njye ntacyo wakora. Urayifata akibonera imineke. Ukaza kwivuga. Wahisemo agumukanana. Uzi ubuki wa mukanana wowe. Ako mwana. Waji. Nande bwira mu buzima ndakwirukanye. Bwira mu buzima. Ndikatira ahantu rega nka. Ndikatira ahantu nkabona rega. Uza wurira igitoki. God have mercy upon us. Wemera kutaha. Nawe nayujye. Wemera kutaha. Nawe nayujye. Hakunze kubona gute mwana. Nawe nayuri buze. Nayuri cyane. Njye nayuri buze. Wavuye mu nzu. Nayuri Wavuye mu cyane. nzu. Njye nayuri buze cyane. Ushaka iki? Ayi nayuri cyane. Ko ushaka iki? Nayuri cyane. Badute mwana. Nayuri buze cyane. Njye ntacyo ngomba mfite. Njye mu buzima. Njye mu buzima. Nzakwica bana. Nzakwica. Nzakwica. Baragiteye, ariko ugasanga ndetse n'agatana mubuze. Arifata aze kwigira imineke. Ngo basi turakigabana. Tukigabana. Turakigabana, twuri turakigabana. Tukigabana, nta kibazo. Ndatwara kinini kandi ndatwara kinini. Twagiye. Yasa iryo hasi ni iryanjye. Twagiye, turakigabana. Tukigabana nyine. Kabwa munsi turakigabana. Sunika, sunika babu. Babwihute. Musunika, sunika neza. Ihute. Ngiye kukigeraho, sunika. Siguta. Icara hasi. Ntabwo tuzi. Icara hasi. Ibi ni byo bintu. Ndagutema. Ndagutema, wibeshye wiruka ndagutema. Wiruka ndagutema. Mugenzi wawe agiye, nureba ko yirutse. Hari. Nureba ko yirutse. Ibi ni byo bijura byatubariye. Nabikubwiye ngo Mumbabarire. babyibye. Wazize iki? Nta by'imbabazi bihari. Isambu yanjye ntabwo nayiguze ngo ari mwe muzajya mugira. Niba. Wumva ibi bintu ntabwo bibaho. Mwambabariye ko Umuntu nkawe uri uwo kwiba. Bireka sha, naguze ikibabaje njye mata ni igitoki. Ubu koko yo biranze, nishwe no kwiba, tugenda rubyaguriyemo.